urakoze cyane. Nitwa Sibomana Josephine, abandi executive akagari ka Kamuhozi ahaturi. Byari byiza cyane, ni umunsi mwiza, ni umunsi wo kugaragaza ibikorwa abagore bagezeho. Hari inteko y'igihugu y'abagore kwa Kamuhozi. Ibanga dukoresha ni uko dukorera hamwe as a team. Dukorera hamwe, tukungurana ibitekerezo, abana bafatanyabikorwa tuba twarabonye kugira ngo tubashe kwesa imihigo tugere imbere. Ni ukuvuga ngo nk'akagari kacu ubundi ka Kamuhoza twashoboye kwesa umuhigo ku tugari twose 47 twahawe igikombe ku rwego rw'igihugu cy'imiyoborere myiza. Niba mwakurikiranye neza, hano hari kwesa imihigo y'umwaka washize 2021-2022. Ndetse tongera tugahiga 2022-2023 kugira ngo turebe intangiriro, ese imihigo iri imbere tuzayesa dute twese dufatanyije n'abagore mwabonye ba mutima w'urugo. Hari ibikorwa binini twakoze dufatanyije, bikorwa ubundi mu rugo barahiga, mu mudugudu bagahiga, ndetse inzego zose zigahiga, n'abagore bacu rero bakamuhoza barahize. Ni ibikorwa bariye bagica bakemeza bati muri uyu mwaka tuzakora iki, bakajya igikorwa bakora muri uyu mwaka tuzakora ubukangurambaga bwa mitiweli. Twiyemeje ko mitiweli iwacu tuyigeraho 100%. Ubwo ni uguhiga bakiyemeza. Mbese umuhigo ni igihe wiyemeza igikorwa uzakora, kandi ukavuga ngo ku ntego yanjye nzakigeraho. Ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu munsi hari ibikorwa ba mutima w'urugo biyemeje, harimo ejo heza, harimo mitiweli, harimo kurwanya imirire mibi, harimo kurwanya igwingira, imibereho myiza y'umuturage. Ibyo bikorwa byose baricaye barabihiga, baravuga bati tuzabigeraho. Ni ukuvuga ngo rero babigezeho, niyo mpamvu baje kubyereka abaturage bahagarariye ku byo bahize koko babigezeho. Ku bijyanye na mitiweli muhagaze gute? Ubu ngubu umwaka wa mitiweli watangiye guhera mu kwa karindwi. Kuva mu kwa karindwi ubu turi mu kwa munani, tugeze kuri 60%. Naho ku bijyanye n'indyo yuzuye ndetse n'uturima tw'igikoni mu kagari kanyu bihagaze bite? Ku ndyo yuzuye tubipimira ku bana, abana bafite imirire mibi. Kugeza ubu ngubu mu kagari kacu ka Kamuhoza nta mwana urangwaho imirire mibi, ntabwo dufite, bose bagaburiwe indyo yuzuye. Ni ukuvuga ngo mu mugoroba w'ababyeyi abagore baricara bakigisha ababyeyi gukora indyo yuzuye, ndetse bakanateka bagatanga urugero bakavuga bati dore indyo yuzuye bigizwe n'ibi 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 n'ibi, ku buryo umubyeyi avaho ngaho avuga ati ngiye kugabana nanjye umwana wanjye indyo yuzuye. Amakuru avugwa kenshi bivugwa ko mu murenge wa Kimisagara hakunze kurangwa abana benshi b'inzererezi. Kuri mwebwe mu kagari kanyu ho biba bihagaze gute? Murakoze cyane. Mu kagari kacu urabona ko hari Kimisagara ifite utugari dutatu. Hari akagari ka Kimisagara aho ngaho ubona harimo abana benshi b'inzererezi, hakabaho Katabaro. Natwe hari abo tuba dufite ariko tugakorana n'amadini, abo nabo ni abafatanyabikorwa, ba bandi twabonye tukabafata tukabashyira nko kuri Saint Pierre hari abahari, turi kugenda tugorora, hari bageze kuri 5 tugenda tugora kugira ngo tube ko basubira mu ngo zabo, ndetse tugafata n'ababyeyi tukabigisha kugira ngo na ba bandi batanye. Ibyo gusa ni igikorwa gikomeye, hari n'ababyeyi ubona batabyumva cyane, ariko ni ukwigisha no guhozaho, tukabegera cyane kugira ngo abana babo basubire mu rugo, kandi twafatanyije n'abo bafatanyabikorwa twababwira. Giti, hanyuma umwaka utaha murateganya iki niba atari ibanga? Umwaka utaha icyo duteganya, turateganya kuguma imbere, ni isonga mbere. Duteganyije kugira ngo tugume ku isonga, twere gusubira inyuma. Twababwiye ko uyu mwaka ushize twe twabonye igikombe mu tugari twose, rero turagira ngo tugumye turusheho, noneho mu byo twakoze turusheho, twongeye igikombe, cyongeye kigaruka iwacu. Niyo ntego yacu. Ni ubuhe butumwa wasigira abagore bari hirya no hino mu gihugu, bamwe wenda batabasha kugendera muri gahunda za leta cyangwa se bagendere mu murongo umwe namwe? Ubutumwa nabaha ni uko burya umuryango ugizwe n'abantu batatu, ariko umugore ni mutima w'urugo. Iyo umugore atakoze inshingano ze z'urugo zo mu rugo, urugo rwose ruba rwasenyutse. Kugira ngo umuryango ube mwiza, ni uko umugore aba yaje yakoze, akirinda byayo kujya mu tubari, akirinda ibikorwa biteye isoni, ahubwo akavuga ati njyewe urugo rwanjye rugomba kuba rwiza. Iyo umugore yabaye mwiza mu rugo, n'urugo ruba rwiza, umuryango ugatera imbere, igihugu kigatera imbere, mbese tugahesha ishema igihugu cyacu cyatubyaye.